Turabashimiye cyane kuba mwumva ishuri. Rwigema Fred yavutse muri 1957, ageza muri 1990, akaba intwari y'imanzi. Dore amateka n'ibigwi bye. Rwigema Fred yavukiye mu Kiranze mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo ku wa 10 Mata 1957. Ni mwene Anastase Kimonyo na Gatarina Mukandirima. Yashakanye na Jeannette Urujeni, basezerana ku wa 20 Kamena 1987. Babyaranye abana babiri, ari bo Gisa Junior na Gisa Teta. Yatabarutse ku wa 2 Ukwakira 1990 i Kagitumba mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba, agwa ku rugamba amaze gutangiza intambara yo kubohora u Rwanda. Mu bwana bwe, Fred Rwigema yakundaga kwibaza icyatumye iwabo bava i Rwanda n'icyabuze kugira ngo basubireyo. Yakundaga gusoma ibitabo by'abaharaniye kubohora ibihugu byabo nka Kwame Nkrumah, Mao Tse-tung na Fidel Castro. Muri 1974 nibwo yiyemeje kureka amashuri asanzwe, ajya muri Tanzania gukurikirana imyitozo ya gisirikare na politiki. Muri 1976 yayikomereje muri Mozambique, ari kumwe n'abandi mu mutwe wa FRONASA. Bari hamwe n'indi mitwe bafashwa na mwarimu Julius Nyerere nka ZANU, ZAPU, ANC, KM na Frelimo. Muri 1979 yari mu bagabo ba FRONASA mu ntambara yavanyeho ubutegetsi bw'igihugu bwa Idi Amin, ayoboye Mondlane Fourth Infantry Column. Muri 1981, hamwe n'abandi basore 27 barimo Abanyarwanda babiri, Rwigema Fred na Paul Kagame, batangiranye na Kaguta Museveni intambara yo kurwanya igihugu cya Obote. Kuva muri 1985, Fred Rwigema yakomeje kuba umwe mu bayobozi bakuru ba NRA, ishami rya gisirikare rya NRM. Niho yaboneye umwanya wo gukomeza gutoza intambara Abanyarwanda. Ataretse kuba Umunyarwanda, Fred Rwigema yagiye agira imyanya ikomeye muri NRA, nko kuba uwungirije umugaba mukuru w'ingabo, Deputy Army Commander, Minisitiri wungirije ingabo, Deputy Minister of Defense, n'umugaba mukuru w'imirwano, Overall Operations Commander. Muri iyo mirwano yose yo mu mahanga, Fred Rwigema yari umusirikare nyakuri w'intangarugero mu mikorere n'imyifatire, afite imyitwarire myiza kandi yubahiriza amategeko. Ariko muri byose yahozaga u Rwanda ku mutima, adahwema kuvuga ko kubohora u Rwanda ari ngombwa. Fred Rwigema yaranzwe n'ubupfura n'ubuhanga, kuba umunyakuri, areba kure, azi kwihangana, yubaha bose, ategekesha urugero, akunda umuco wa kinyarwanda n'imikino, aba umuhuza w'abantu. Mbese yabaye urugero rwo kwitanga no gukunda igihugu bihebuje. Murakoze kubana natwe, naho ubutaha ku ishuri.